mani zampane umuntu wanze igihugu zamurase yego urabona wajya mu gisirikare cyane mushaje ewe gawe sindasaza kujya bwo kurasa umwanzi oh yes ewe gawe nzarasa banzi banga igihugu urwo rwa kabiri urwa gatatu reba amazi gararenge garengera ubutaka ariko nja mbona ikirimo hagati oya nibagaho ubu neza kugira mu rugo n'icyo ubibwire mama w'abana wabonye naha ngaha kidasanzwe dafi dafi ntabwo azikoga icyo ubimubwire se ntabwo azikoga zogejo ok nizere yuko uravuze ngo ntabwo azikoga ariko nizere yuko uribuze kujya mu mazi turaza gukora pasitu y'ikiganiro kindi ari mu mazi isa niyo boye ntabwo ngiye gupfa oya se wavuze kuri buze kuroba ifi ugashyira bari abana ntibagiye gupfa ari bato wavuze kuri kuburasa wavuze kuri buje kuroba ifi uri bushyire uzi ko umuntu yahoraga yabitekereje nanje singiye kwiyahura oya singiye bakugira icyo kizero wa nk'umuyobozi agitifu hagari cyangwa gitifu umurenge wabyitwaramo gute umuturage wo ntabwo aje yumva buranje mbaye nk'umuyobozi ni ukuzana abantu bazi gukurura abantu bakabakwesha abana kubakwesha abana ni igishinwa ongera usubiremo ibyo gishinwa kubakwesha abana mu kinyarwanda bikaba bisobanuye iki mukurure niba wabyumvise kuko bakwesha abana ni ukubakurura mu gishinwa kasuza abantu mu gishinwa basuza mu gishinwa cyacyayi cyahiye ndabakundaga ubwo ni igishinwa ni kubabwiye dude cyane rifi twashyizeho wari kurya ifi ryari goko ifi ngo izikoga umuntu urobaga ifi imana izamujyane mu ijuru iyo umuntu agiye kuruhama hari agafi kamuhamagara ngo kakamwakura akarigita kakamuhamagara kakaza kakaza ukayikurikira ukarinda ugera mu mazi hasi uturere tugize u rwanda ni tungane igihugu cyacu cy'u rwanda ni uturere 335 u rwanda rugizwe n'uturere tungane 335 imirenge imirenge zo ni myinshi ndebaga n'igihugu cyacu gifite imirenge myinshi ndi umutambira wo kuri mizingo ndi kunywa urukundo ndagafuha kuri mizingo cyangwa amezingi kuri mizingo amezingi mizingi vira apatimenti virunga pate ibyo ariko uranuka nzogesho oya se singiye kwicwa n'aga mazi reka da ok twagira ngo tubereke aho tuba duhagurukiye nyine iyo uri i Rubavu hano nk'uko muri ku mashusho yacu muri buze kubikurikira ndetse na kontakiti muri kuzireba ni ahantu hameze neza cyane iyo twibereye i Rubavu niho tuba twirarira ndetse byinshi bigiye bitandukanye byaho byiza ibyumba byaho wabibonye gute njyewe nzasaza umusatsi wanjye ari imvi gusa reba si umukara uracyari umusore dude nabyara abana abiri nkavuga ndashaje nzabyara abana 15 oh yes uzabyara ku bagore batandukanye nzabyara abana bameze nka wa
bitekerezeho ukeneye ahantu heza ho kuruhukira amahitamo namwe ni muri Villa Apartment ahantu honyine usanga amacumbi meza ajyanye no kwifuza kwawe aguha kwisanzura nkuri muri hoteli z'inyenyeri aha hari ibyumba byiza birimo byose wakenera biguha umutuzo wose wakwifuza ikindi nibigusaba guhagarika akazi kawe kuko usanga mu mwanya uhagije wo gukoreramo na internet idacika ibituma wumva uri nko mu rugo waba umara igihe gito cyangwa kinini usigarana impamvu zatuma uhakumbura igihe cyose uri mu mujyi wa Rubavu nutekereza aho warara heza wumve Villa Apartment nushaka kwiyakirira nkurangiye amazing beach ahantu heza ho kwiyakirira usanga ibinyobwa n'amafunguro byiza by'umwihariko ifi nziza ya mbere iba hano nta mayobera hari ni mu mujyi wa Gisenyi kuri unama ya mbere uzamuze kuri Avenue Smallville uhita ubona icyapa cya Villa Apartment muri metro 30 gusa uraduhamagara cyangwa utwandikire kuri 0 7 8 9 4 1 ntuzigere na rimwe wicuza guhitamo Villa Apartments iza inyago y'ubu ngo tugiye kumusohokana yo gusohokana nko kuri ifi yo kuri Amazing Beach nibyo ariko uranuka zogesho oh yes singiye kwicwa n'agamazi kada okay kwanya ngo tubereke aho tuba duhagurukiye nyine iyo uri Rubavu hano nkuko muri ku mashatu muri buze kubikurikira ndetse na contact muri kuzireba na ahantu hameze neza cyane iyo twibereye Rubavu niho tuba twirarira ndetse yishye bigiye bitandukanye byaho byiza ibyumba byaho babibonye gute niwane na ni bitambaro y'umwe ruderengere degere okay isa ela tujye gukomezanya ndi kwamugaye utiki urukuvuki faka mu kinyarwanda ntabwo ari kukumva wari wavumenyereye ahanga ni muri unama ni muri unama tugeze muri unama nkuko muri kubireba turi kwitemberera umujyi wo ku Gisenyi cyangwa umujyi wa Rubavu ubu niho tugeze hano imbere bahita La Bamba okay niho tugeze turimo twerekeza kuri Amazing Beach hano hafi y'amashyuza abashaka kuruhuka mu buryo bugiye butandukanye ibyo kurya n'ibyo kunywa kandi biba bihari mu buryo bugiye bitandukanye serivisi zaho zirihuta ni nko kubipa isa ela komeza uganiriza abantu zogesho ye zogesho hano na Bamba urahazi iko cyane cyane rwose amesikun amazu ga mezikunu ibintu bimezika amazu gagere okay yes nkuko twababwiye muri kubona ko twageze kuri Amazing Beach nyogoye ela uri muri mwiki ndi kunywa urukundo rw'abanyarwanda yitwa urukundo oh yes nta nzoga nywaga ndi umutambira wo kuri Mizingo ndi kunywa urukundo ndagafuru kuri Mizingo cyangwa Amazing kuri Mizingo Amazing Mizing Villa Apartment Virunga Patet Inyogoye yala ndagira ngo ikino kiganiro cyangwa bino uri kunywa kano kantu kwa kumara inyota ugasengere usengere n'iki kiganiro tujye gukora yego kandi koko Imana avuze ngo ibyo kujya nibyo kunywa yabihaye umugisha kugira bije binywebwa urasenzise dude iyo nje sengisho ryawe oya imana yare birangije byose yabikozemo wane guturuka hariya urugendo twakoze guturuka wenda irubavu hari mu mujyi kuri Villa Apartment twaraye urugendo twakoze wagiye uca ku basirikare basuhuza niki wababwira ingabo zanjye z'igihugu zirakabaho zirakagwanira igihugu cy'ababya ako nanjye ni umusirikare ni ntarasumuntu wanze igihugu imana izampane umuntu wanze igihugu zamurase yego urabona wajya mu gisirikare cyane ntushaje ewe gawe sindasaza kujya kurasa umwanzi oh yes
Iwe gawenza arasabanze banga igihugu. Nagira ngo twagiye kunyogoye ku ndirimbo yawe ubanze kubita abantu ba sawa sawa show bakubitire ku ndirimbo yawe mu masi ngo pa turi ku kivu singiye kwicwa n'agamazi urambo yahubwo mu kanya uribuze kuga kugira ngo ubone ko byabe n'igivuga ngo mu mazi ngo po turaza kujya mu mazi nta nakwambara ubusimbere yawe abakobwa bameze guca ese nta mucikopo ugira bambona ni mbwana ewe gawe rakoda na mu cikopo ugira se yala weyo ndaje ngo ushwanyure ndagutatamura kano reba nabi yes iyo ewe gawe urasa gato ndaje uka ngiye kuri mu kiganiro ye twagiye nani kukubaza nti ko ushaje igisirikare uzakijyamo gute njewe nzasaza umutsatsi gwanje ari imvi gusa reba si umukara uracyari umusore dude nabyara abana biri nkavuga ndashaje nzabyara abana 15 oh yes uzabyara ku bagore batandukanye nzabyara abana bameze nka wa muntu wo muri bibiliya baje bita Ndera ni Salomo yabyara bangahe 32 nzabyara abana 15 je business niki kigutera ntuza ishema cyangwa gituma wajya mu gisirikare umva wajya mu gisirikare umusirikari akundaga igihugu yambaraga imyenda z'igihugu zidasani zacu kavuga ati nubundi jewe ndabarasa pe reka twisubize abasirikare mu bice bigiye bitandukanye marine special commander aba palace ewe we ndabashuje cyane warabashuje basuhuza no mu giswahili giswahili avuga ngo mukomeje cyane juba nyumvira byo ngo mukomeje cyane ubwo ari mu giswahili indimi waba uzi n'izingahe ni nyinshi haji tubwiremo nk'eshanu nimba ari nyinshi ku muziko ku muzi projet bitandukanye ko nambye nje magara maza skog wiki goyo ganki fida ndakubwiye indi muzi nagira ngo tubwiye mu rurimi wabuze usuhuza abantu badukurikiye inshuti za nyogoye abakunzi ba nyogoye basuhuze mu rurimi ushaka assalamu alaykum alaykum salam wa maturwa balakat uguze ni ndimi uvuze zingahe rum aha ngavuga rwa kabiri nakubwiye eshatu rwa kabiri gano mazi gameze nk'ikibuga cy'indege kino kivuze urwa rwa kabiri urwa gatatu reba amazi gararenge garengera ubutaka ariko njya mbona ikirimo hagati oya nibagaho ubu nuza kugera mu rugo n'icyo uri bubwire mama w'abana wabonye naha ngaha kidasanzwe dafi dafi ntabwo azi koga icyo uri bubwire se ntabwo azi koga zoga ejo ok nizere yuko uravuze ngo ntabwo azi koga ariko nizere yuko uri buze kujya mu mazi turaza gukora pasitu y'ikiganiro kindi ari mu mazi isa niyo uboye ntabwo ngiye gupfa oyes wavuze ko uri buze kuroba ifi ugashyira bari abana ntibagiye gupfa ari bato wavuze ko uri kuburasa wavuze ko uri buje kuroba ifi uri bushyire uzi ko umuntu yiyahuraga yabitekereje nanjye singiye kwiyahura oya singiye gupfa da gara kera kinyanje
agamazi nagabwije ijambo rimwe ndabwira mwa mazi imwe muraho ntabwo muzanyica zarashwe ni sasu ry'abasirikare ntabwo nzicwa namazi usigupfanwe ya majerekani gamazi ukagotomera umusirikare ufite inyeri aba yitwa nde aba yarakoreye igihugu ufite ufite kwa dukoni tubiri abameze ate abari umwarimu w'abasirikari afite repete ubwari bwa abasirikari afite repete basirikari mwe murakabaho murakagira imana murakagira amata uramutse ugire ugize nk'umugisha wo kuba waba nk'umuyobozi wende tuvuge ubaye nk'umuyobozi bakugira icyo kizere ubaye nk'umuyobozi agitifu hagari cyangwa gitifu umurenge wabyitwaramo gute umuturage wo ntabwo aje yumva buranje mbaye nk'umuyobozi ni ukuzana abantu bazi gukurura abantu bakabakwesha abana kubakwesha abana ni igishinwa ongera usubiremo ibyishinwa kubakwesha abana mu kinyarwanda bikaba bisobanuye iki mukurure niba wabyumvise kuko bakwesha abana ni ukubakurura mu gishinwa kasuza abantu mu gishinwa basuza mu gishinwa cyacyi cyahiye ndabakundaga ubwo ni gishinwa ni kubabwiye dude cyane oya none se ntabwo ndangirije ubaye umuyobozi gitifu wabigenza ute gitifu wo murenge cyangwa kagari nje utagendeye ku mategeko gubahijwe n'igihugu ntabwo wankira yino wabayobora gute mu bunyobo yaba harimo harimo abantu ba mudugudu bakuru bisibo no kuba gutumada bwira muzane ni yangu mukwesha bane ubwo urongeye uvuze igishinwa dude akamukwesha bane akamukurura akamukwesha bane inoza yanyu igizwe iyoborwa nandi umurenge wanyu uyoborwa nandi umuyobozi wacu umurenge rwacu yitwa Tarambo oya umurenge rwa Rambura akagari akagari kaguriro umudugudu rwa Cyanika akarere ka Nyabihu umuyobozi wa kanyu yitwa meya wacu ni umubyeyi ameze nk'uramu byeyi wicaye hariya meya wacu ameze nk'ura wicaye hariya yitwa nde amazina ge ya la subhanallah kubanza koko ncumuraga amazina ge ntago ndagamenye ariko wameze kimwe iki wamubwira meya ukarekanya biura uruba urakagira amaturaka kamigwa ashagira ibisabo bicundaga amata g'inka ndagapfushuruka gitifanye ngo yitwa Tarambo umurenge rwacu kwa Rambura Tarambo weyago mayokanywa yugagabanye ndaje igo ele ubwo ndo mwana utagira isana nyina kwa muruta nabyaho n'umugabo n'umugore ndaje mugiye kuri mu kiganiro ndiyamwe na kirosoka uye kuri mu kiganiro dude ndaguhamagara
Iyi ndaguhamagara. Mukupe mugwe mu kiganiro. Isa. Dala. Turi gusoza dutegereje ifi twashyizeho. Baruka kuri ifi ryare. Eh goko. Ifi ngwizi koga. Umuntu robaga ifi mane zamujane mwinjuru. Iyo umuntu agiye kurohama haragafika muhamagaraga ngo kakamwakura akarigita kakamuhamagara kakaza ukayikurikira ukarinda ugera mu mazi hasi isa mu uturere tugize u Rwanda na nitungane igihugu cyacu cy'u Rwanda no turere 335 Rwanda rugizwe n'uturere tungahe 335 aha imirenge imirenge zo ni myinshi ndebaga n'igihugu cyacu gifite imirenge myinshi Ningai Ngaho ririmbira abantu badukurikiye rebera karirimbo baririmbe twagiye Abataje none ntago bazibyabaye ariko gwe munsi habaye bitangaza Ari Kigali ntago bazibyabaye Ari kugumutse abayibitangaza Uburahogoje se Kiroso mubyeyi mwiza Tengamara Ni wowe mubyeyi mwiza Tengamara U Rwanda n'urugwiza Ni wowe Muse mwiza Tengamara U Rwanda n'urugwiza icyo Iyo ni indirimbo yawe Yego Pe Pe Mu magaragange Iyo wicaye uri kumwe na madamu wawe Ni irihe jambo ujya umubwira cyajya kubwira kagushimisha Umugore wanje ikintu umushimiraga nuko atwitaga abana akabyara batamo bazamagara Wiki abyaraga umwana batamo baze mu ndada Niki mukundi We yakubye ko gukunda akubye ko gukundira iki Arambira gato isa ni yubo Nguri igipapuro uri kivirope n'abantu byaraga nabyo n'ibipapuro Kabwira uri kumbwira ngo magambo wowe nahita ngukonyora. Kumva ukuntu yangi. Ubwo wabigenje ute? Ndi kumuganiza ku mabanga gurukudu. Ey! Ubwo wa uri mu mutere tumutere imitomo. Dude. Kamubwira ye muko wangi nka n'igihugu. Njewe ni ubyaye mwana. Kamwita amazina njewe gandimo. Tuvuge n'ijya uyongereyo. Tuje mbaza amagambo menshi. Umwana ni wowe umwita se cyangwa ni mama wowe umwita? Ntabwo umugore yanyitira umwana izina. Kwagiye izina ry'umwana wawe wa mbere tubwe amazina ye. Mushimana Jeannette. Mushimimana Jeannette. Ego. Uwa kabiri. Imenimans. Asram Shavir Yagwa TV show. Rikaba risobanuye iki ryo zina. Indamukanyo y'umugisha guvaga mu ijuru. Riri mu buhe bwoko? Gicarabu. Ku basilamu. Abasilamu mani wawe umugisha. Uri umusilamu? Yego. Ndiwe. Ni iki kiranga umusilamu umuzima nyine w'umusilamu birimo neza? Umusilamu urimo neza utaracumuye
kubera na simeze ukuntu isakambuye buri abakiranutse bazatura kwa kirakigwa ndi kurebira hakurya yewe gawe arahakurya ku kirwa yego iza kuri kunjijije imana ije imbe hafi buriya njiye kubera njiye nubaga imana n'amategeko gayo nshake nzapfa yes kandi nanjye nzi ko nzapfa urabizi neza uramutse uhuye n'imana n'iki wayisaba mbwiye n'imana nabwira mana nzi ko wandemye ukarema amabuye ukarema amasarabwayi ukarema ibintu byinshi ukarema n'iki kirahuri n'iki kirimo ngasi ku munsi gupfa nabwira mana mbabarira uzanyicejo umenye ko usigaje umunsi umwe wo gupfa n'iki wakora ikintu nakora nasaba ababyeyi mbabazi ababyeyi bawe oya uwo mbonye wese najyuma se buriya musaba imbabazi kameramani yego yego juma namwinjye navuga juma niba waramfotoye neza uje ukomeza ufotora n'abandi basigaye cyo ndigendeye egereye mu ijuru yo guhitishamo ari umwana wawe harya ufite ababyeyi mfite papa ari umwana wawe na papa wawe n'umugore wawe uramutse umenye ko hasigayemo nk'umwanya umwe wo kugira ngo wenda umwanya umwe w'umuntu uri buturuke mu muryango wawe nko kugira ngo wenda bajye mu ijuru hakaba hasigayemo umwanya umwe ninde wajyana umwana namuheka mu mugongo umugore wanje nkamushyira mu bituza guba ari umwanya gumwe aho naje hose nabajana ndagapfusha rukara bisa reka tugushimire tuzaza gusubira mu kanya dutegereje hafi sibyo ni kwivovora ndayifufura juma reka turaza gusubira mu yindi ntuza turimo turya iyo fi murabizi nisho tuba tugomba tuyenda tubaha ku bice bigiye bitandukanye tuba twibereye kuri Amazing Beach tuba twasohokeye murabona ukuntu hasa hameze neza kameramani adufashe acishemo mu mashusho uri murebe ukuntu twicare ku kivu tumeze neza cyane